Umusomagura. Aragasoma imiri mu kanwa, nta munnyo, nta mukwaha, hose haranuka. Reka nigende, muvandi. Ko mbona uri muri urakataza, se ugiye hejuru? Nanjye hano imbere umuntu agiye gufatisha. Nanjye ubu ngubu ubona nawe mfite ibibazo bindembeje. Ibihe bibazo? Kandi abizi uri umuvandimwe wanjye, uri inshuti yanjye. Naruhuka ariko twicaye ahantu hamwe nkabikubwira. Hari icyo se twicara aha ngaha? Hari iminota myinshi se bibusabe? Ntabwo ari myinshi. Nimba atari Hari izindi gahunda wari ugiyemo se? Nyine zari zihari, ariko ntacyo, wereka mbanze nkubanze umbwire ibyo umbwira, none mpite ngenda nawe. Biranihangana, ni nk'umunota. Ntacyo, reka twicare umbwire. Yego. Muvandi, reka nkubwire, ubu nibwo nabona ko abagore bagowe kabisa. Ntabyo wari uzi se n'igihe mumaranye? Ntabwo nari nzi ko byagera kuri ruriya rwego kabisa. Uruhe rwego se? Uzi iyo uri mu kazi stress zakwishe, uzi kubona ku meza huzuye amadokima areshya na DJ Pius, ukajya kumva ukumva umugore araguhamagaye: "Ni gute ngo umare isaha yose ngo utarampamagara, ngo kugira ngo wumve ngo ukomeze neza?" Eh, nyagasani mana! Kandi urebye nta kintu aba yamburanye: abonoma, dekoderi birimo, stock y'ibiryo ifuha, ariko yarangiza ngo kuki imara isaha ngo naramuhamagara? Kandi ubwo wifi nayiguze munsi y'ejo hashize, kandi ubwo no muri weekend nibwo namujyanye gushopinga imyenda. Ariko icyo gihe wowe ntiwari uhari? Neke njye se? Uhari umuha utuntu tw'utubizu, umusomagura. Aragasoma imiri mu kanwa. None se uramukunda? Naba namukunda se ibyo byose nkaba mbimukorera? Ararya nk'ikigoryi, ararya yambaye bavete ngo atago bitamumenekaho. Ubwo urumva si byo naba mbimukorera mbaye namukunda? Ubwo wowe urumva yaba nkunda anesha umutwe bigeza? Aragukunda pe, kandi aba ari no mukuri. Uyu ni umuteto n'umurengwa afite, zamutimbura bimushiremo, yarutwa bakafunga, ariko nta stress ishaka iwanjye mu mutwe wanjye. Bivuga gutyo bro, igitsina gore cyose muri ubu buzima niko kimeze, baba bakeneye umuntu ubitaho akanabatetesha. Buriya wari uzi n'ikindi? Igiki? Buriya kuri yaba aguhamagaye nk'umujinya w'umuteye bitewe n'ukuntu uba urimo uramuca imbere umusakuriza. Ndinda musakuriza se? Ni ibiryo aba yabuze. Buriya ntabwo aba yiyumvisha uburyo afite umugabo w'amatuza wamusezeranyije kuzamurinda mu bibi no mu byiza, ako ka mwanya akaba afite umubu urimo amutesha umutwe. Kanya wowe nk'umugabo hari icyo wakayisuka. Bo ngaho nakora iki k'abagabo twavuga? Ugomba ku ka mwanya guhita ufata akamoto, ukabanza ukajya kwica uwo mubu, ako kamoto kagahita kakugarura, ukabona gukomeza akazi. Bato ngiye kwiza umugore akabangeza ipanje. Ariko buriya uzi ukuntu uba umukoreye umunsi, urataha ugasanga gutekera ibiryo byo muri hoteli. Akwirukanye se ubwo wakongera kumva uburyohe bw'ibyo biryo? Bireke sha, ayo nayo wigira kitazi ni umugore uzi uwanjye. Bimeze bite se kandi wewe? Umunsi umwe mu gitondo yarabyutse arambaza ati: "Ndashaka usobanurire umukobwa ufite muri telefone yitwa Teta ninde, ubyuka ukwandikira ati: 'Chou, umeze ute? Waraye ute? Wabyutse umeze ute?' Ati: 'Uwo ninde?' Ngiye kumusobanurira ahita ambwira ati: 'Ceceka, ntabwo nshaka kuvuga.' Ati: 'Nta jambo ryawe na rimwe nshaka kumva, sobanurira uwo Teta ninde.'" Nese ari kwisobanura gute kandi adashaka kumva ijambo na rimwe uvuga? Baza nanjye nkubaze. Nese ubwo byarangiye gute? Ubu yarahukanye, amaze iminsi 5 kwa nyina. Ndumva twese turi bamwe na rimbo zona kira, nta munnyo, nta mukwaha, hose haranuka. Reka nigendere. Nawe nari nyine, ubwo turi kumwe kwiga. Sawa sawa, nari Imana ibirimo.